بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Gutangira umunsi wacu reka tutangiza amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hari aya narindi gusoma muri Quran, aya ya 71 muri suratul Nahl, aho Allah subhanahu wa ta'ala tubwira agira ati: والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. الله سبحانه وتعالى muri aya ubwo nari ndi kuyisoma nayigezeho bituma nyitekerezaho cyane, ndavuga nti reka turebe ubutumwa bukubiyemo. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala muri aya tumaze gusoma iboneka muri suratu an-Nahl, abamenyi bajya bakunda kuyita suratu an-Ni'am, isura ivuga ku nema. Allah subhanahu wa ta'ala aragira ati: wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Ati kandi mu by'ukuri Allah subhanahu wa ta'ala yarutishije bamwe muri mwebwe abandi mu bijyanye n'ubutunzi. Allah niwe wazamuye bamwe muri mwe ku bandi, niwe wahaye bamwe muri mwe gutunga byinshi kurusha abandi. Nkuko tubibona mu buzima bw'isi, ntabwo twese dufite imitungo ingana. Hari abatunze miliyari, hari abatunze miliyoni, hari abadafite na miliyoni imwe, hari n'abadafite n'igihumbi kuri konti. Hari na babandi arya ari uko Imana igennye yuko arya. Imana niyo yaturutishije hagati yacu mu butunzi. Allah aragira ati: famal ladhina fuddilu biradi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa. Ati kandi nyamara babandi barutishijwe abandi, babandi Allah subhanahu wa ta'ala yazamuye mu ntera akabaha imitungo irutiye abandi, ntibashobora kwemera guha imitungo yabo abacakara babo kugira ngo bareshye mu butunzi. Iyo niyo sunnatullahi fil khalq. Abakire, abatunzi ntibashobora kwemera kureshya n'abakene, ko niko Imana yabigennye. famal ladhina fuddilu biradi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa. Mwenyezi Mungu akavuga ati: runo rugero aduhereza, ese niba abakire abo Imana yazamuye badashobora kwemera kugabana imitungo yabo n'abakene bose bakareshya, kubera iki twumva yuko bishoboka ko Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala waremye noneho Allah ntabwo ari ikiremwa nkatwe, we ni n'umuremyi noneho, ni gute twiyumvisha yuko twamufata Allah tukamugereranya n'ibindi tumubangikanya nabyo, tugashaka yuko Allah subhanahu wa ta'ala agira umwanya umwe n'umwanya ibyo tumubangikanyaho bifite. Iyo umuntu ajya gukora shirki akenshi nicyo bari gukora, kuko shirki ubundi ni taswiyatullahi bighayri, no gufata Allah ukamureshyeshya n'ibiremwa bye, ukamureshyeshya n'ibindi bisigaye. Kubangikanya Imana bisobanuye kugira ikindi ufata ukagishyira mu mwanya w'Imana. Niba umukire adashobora kwemera kureshya n'umukene ngo afate imitungo ye yose ayigabane n'umukene 50-50, buri wese atware 50 undi 50, uko niko mu bantu bimeze. Umuntu w'umukire ntushobora kumubwira ati fata imitungo yawe yose reka tubara agaciro kayo tuyigabanyemo kabiri turebe wa muntu udafite ikintu na kimwe atunze mwese mureshye. Biragoye cyane ko apfa kubona umukire byemera. Niba bitapfa gukunda, ni gute twumva yuko bishoboka gufatana no umuremyi ari we Allah subhanahu wa ta'ala tukamureshyeshya n'ibiremwa tukamubangikanya? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala gasoza avuga ati: afa bi ni'matillahi yajhadun. Ni iki gituma abantu bikuza bakibagirwa inema za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, bagasuzugura Imana hamwe n'ingabire zose Imana iduha? Imana yaduhaye kumva, iduha kureba, iduha umwuka duhumeka w'ubusa ntacyo twishyura. Ni iki gituma abantu twibona tugasuzugura ntidushime, tukageraho twumva yuko twabangikanya Allah subhanahu wa ta'ala? Iyi aya ni ubutumwa bujya ku muntu wese utekereza kujya mu bapfumu, unatekereza kujya muri shirki.
ni n'ubutumwa bujya ku muntu wese ushaka kubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala n'ikindi cyari cyo cyose mu biremwa. Ubu butumwa buramubwira buti niba utakwishimira gufata ibyo utunze ngo ugire ubigabana nawe, mwese mureshye, wumva ko bishoboka ko Imana yakwishimira ko ariyo noneho yareshya n'ibyo yaremye? Ni ibintu bitajya mu mutwe. Bityo dutinye shirki, dutinye kubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala, tube abemera nyabo, abemera bafite aqida tawhid nzima, kandi tujye dusaba Allah subhanahu wa ta'ala azadukore kuri iyi si turi mu bafite imyemerere itarimo shirki, yaba ari inkuru yaba ari ntoya. Allahumma inna na'udhu bika min ash-shirki al-akbar wal-asghar. Ay Allah, tukwikinze ngo turinde kukubangikanya, yaba ari ukukubangikanya bikuru ndetse no kubangikanya gutoya. Ay Allah, uzadukore kuri iyi si turi muri ba muwahhidin, babandi barangwa na tawhid, barangwa no kuguharira ubumwe bwawe, batakubangikanya n'icyari cyo cyose. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yadushyira mu bantu ba Qur'an.